Nyimbeshi cyane ahubwo wagira ngo hari satani. Hano hari satani? Ntiyahabura. Kuko ahora hameneka amaraso buri gihe. Ugereranyije abaye nk'impanuka kangahe mu mwaka? Nka kane, gatanu, ntiwazibara, ziba ari nyinshi cyane. Uvuze ngo hari satani se mwahasengeye? Oya kuhasengera se birakunda. Impamvu mbivuze ntayo ndahabona ngo mbone igenda ariko ukurikije ibyo ubona bihaba, ubona yuko byanze bikunze hari satani. Isatanu n'igice bikira saa sita z'amanywa kuri wa kabiri nibwo mu murenge wa Gisozi mu gakiriro kaho habereye impanuka y'imodoka yaritwaye amatafari, aho ngo bije kubura feri ikagonga abamotari babiri bakatakariza ubuzima n'abaturage batari bake bakakomerekera. Mu gihe umushoferi utwaye iyi kamyo bivugwa ko yakuye amake karenge, umwe mu bari muri iyi kamyo yatutangarije uko impanuka yagenze. Nitwa Silas. Silas, nawe wari utwaye ikamyo? Oya. Kuri iki? N'umufundi. N'umufundi bigenze bite? No kuvuga ngo kwa tuvuye gupakira amatafari yo kujya kubaka. Mwari mujye kubaka he? Remera. Remera. Ayo matafari mwari muyakuye he? Kwa tuyakuye ku Gisozi. Imodoka kugwa kwayo bitewe n'iki? No kuvuga ngo umushoferi yabuze imyuka. Yabuze imyuka tugeze hara kwa turagara. Arakomeza rwana nayo. Tugeze hano haruguru nibwigonza abantu. Ntabwo mbizi. Ku ruhande rw'abaturage ntibatinya kuvuga ko muri uyu muhanda wagira ngo harimo satani, ngo kubera yuko adasiba kubera impanuka. Nitwa Singira nka Jean Paul, ngeze aha ngaha ndi mumva mu mujyi nerekeza hano kuri Beretware, nsanga Petit Frere ni uri aha ngaha, nicyo gitumye mpagaranga sinari namenye uko byagenze. Mpageze nsanga ibintu bisa nk'aho birangiye. Nawe yapfuye? Oya, ntabwo yapfuye, we bamujyanye muri ambulance. Nyirizina, abantu bashobora kuba batakarije ubuzima hano ni bangahe? Ntabwo nigize mbamenya pe, ntabwo nigize mbareba, ntabwo nabamenya batakarije ubuzima. Ugereranyije mo bangahe? Ni nka babiri, ubonyemo babiri hari hasi, nimba aribo barimo sindebye neza. Abakiri muri Rwanda ni babiri gusa? Abari muri Rwanda ni babiri gusa? Abarimo hari hasi, ubonye ari babiri. Ariko sindebye neza. Bakivuga ko impanuka yatewe n'iki? Ntabwo mbizi, nuko mpageze nkasanga Petit Frere n'ubu hari bahasi barimo bamuvura, nkahita mpagarara nkajya kwaka bino byangombwa bye. Yitwa gande? Yitwa Pasi. Yakomeretse cyane? Yakomeretse akaguru. Tubwire uko impanuka igenze umusa? Ntabwo nabiragaye ko nsanze murumuna wanjye yagize ikibazo yapfiriye. Yaguyemo hano murumuna wanjye. Yatwaraga moto? Yatwaye iriya moto yambaye RH hano muri Borodire hasi. Ntabwo mumenye uko impanuka yagenze nyirizina? Ntabwo nabisobanukiwe ko bambwiye ko imodoka yamanukaga ngo yabuze feri basanga babaye bahagaze. Hano muri Gisozi cyane muri uyu muhanda ntabwo aribwo bwa mbere habera impanuka, ari nacyo abaturage bahera basaba ko ahangaha aya mamodoka y'amakamyo cyangwa yikoreye atakagombye kuhanyura. Ku ruhande rwawe birabyumva ute? Kenshi zikunda kubona ko tuba tubibona, ariko ntabwo bituma ko imodoka ziba zipakiye. Bituma imodoka kenshi zikunda gukora ibibazo zabo zeferi, kandi dutekereza ko ari ibibazo bya leta batanga amakontrole imodoka zatangiye kuzinyuza mu byuma ngo zibanze zikorerwe ateretsiye bazihe ibyangombwa zigenewe. Bakakana njye ntekereza gukorana kwe no gusama nta modoka y'amakamyo. Nibuze mu kwezi yajya muri kontorore rimwe mu mezi atandatu ikajya mu inshuro eshatu, niko mitekereza. Ariko n'abasaba mvuga murakeka ko impanuka yabitewe n'uko imodoka itari ifite kontorore cyangwa kontorore kabisa. Umushoferi w'ikamyo ari hehe? Bakakana ntawe ndi kubona nanjye hano. Oya, ni nonaha, ni mu kanya bibaye nonaha ahangaha. Yamanukaga hano, ahano amanuka hano ava ku isoko ryo mu Gakinjiro.
ubwo rero no kuvangwa buzu kwa bigenzi buze feri ayegeka hari yabara abantu nibwo ahisahura nabo kuri ayanze no kuherekeza hano ngo batagira ikibazo abantu bose ubwo rero nange matoraguye telefone zawo ngaho abantu babashije kugwa ndazibashubije ndihaye abashinzwe ubuyobozi nibo ndihaye barazisigaranye bo barakora ibyabo ngewe ntabwo mba mbizi iyi mpanuka murakeka yabitewe n'iki bitewe no kubura feri kw'imodoka hari ikindi se nta kindi rwose nta kindi na shoferi nawe nta uruhare yarabifitemo nawe yabyutse yaragiye guhiga buripakiye n'amadafari bamwe hano ntabwo ari bwa mbere yabereye impanuka hakanapfira abantu batari bake ni mbeshi cyane ahubwo wagira ngo hari satani hano hari satani ntiyahabura kuko hahora hameneka amaraso buri gihe ugereranyije abaye nk'impanuka kangahe mu mwaka nka kane gatanu wazibara ziba ari nyinshi cyane iyo ari nuko wenda yari ikaze ariko hari niboneka y'utumoto duheregisi bamwe mu baturage baravuga bati hano ntago izi modoka z'amakamyo zakagombye kujya zihanyura bitewe n'ubwinshi bw'abantu n'imiterere y'umuhanda wowe urabyumva ute ntabwo bikwiye rwose bagomba kureba ahantu bazajya bazicisha ntizijye zicaha kuko zikunda kuhaburira feri igihe cyose zikica abantu bwabaye ari nk'ibyo bashobora bareba ahantu bazajya bazinyuza uvuze ngo hari satani se mwahasengeye oya kuhasengera se birakunda impamvu mbivuze ntayo ndahabona ngo mbone igenda ariko ukurikije ibyo ubona bihaba uba ubona yuko byanze bikunze hari satani ni ukuri kw'imana ndetse amaraso yamenetse ntubizi ko ariko bavuga ko ari satani ni buri gihe ni buri gihe buri gihe buri gihe urumva atari ikibazo ni ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane kugeza kuri ubu abantu bahatakarije ubuzima ni bangahe ni benshi cyane njyewe abo mbashije kubona wenda mpereye kuri uno munsi nk'aba babiri mbashije kubona n'abandi banegekaye ariko ni benshi ubundi bageze nko kuri 30 ugiye bamaze kwibonera wishwe n'iyi kamyo oya iyi kamyo iyi kamyo ni babiri bapfuye abandi bangitse urabibona shoferi w'iyi kamyo ari shoferi w'iyi kamyo nawe yajemeje ahita yirukira nta kintu yirukanse yagiye oya wari uryamye ni umutandi boye utapfuye we ni umutandi boye ni umutandi boye wayo ni utapfuye uyu musore ati ukuntu bigenze twebwe dukora hano mu gakinjiro tuyobora abamotari ikamyo ukuntu bigenze twari turi mu kazi hariya icitse feri ikubita ka kavatiri kari hariya irakomeza yarigiye no gukurira nuko ikwepeye kavatiri nibwo isatire bano bamotari bari kuzamuka bose batsindamo hariya muri rigore hatuye abantu bangahe babiri niba barimo hariya muri rigore abandi bakomeretse bakomeretse bangahe bakomeretse abandi batatu turabona uri mukuru umenyereye iby'umuhanda iyi mpanuka urakeka yabitewe n'iki iyi mpanuka itewe n'uko amanutse akabura feri ko ikoze ko no kuri feri ya moteri biranga irakomeza iramanuka niho ikoze agisida bigenze kuriya ikigaragara cyo yanze ko ikomeza hano hasi biba ngombwa ko asatira hariya naho agongeye bari abamotari kugira ngo arebe ko yagwa ahangaha itamanutse hano mu gakinjiro bamwe baravuga bati kuva twabaho ahantu wagira ngo hari satani hahora habera impanuka bakanasaba ko aya makamyo atakagombye kuzajya yifashisha uyu muhanda urabyumva ute aya makamyo byo nibyo kubera ko aya makamyo ntabwo feri zazo ziba zizewe niyo mpamvu uyu muhanda urimo urujya n'uruza rw'abantu benshi rwose aya makamyo ntabwo yari akwiriye kunyura muri iyi mihanda birakabije kandi akenshi n'imodoka nini zikunda gukora amagisidani ugereranyije hamaze nko kubera impanuka zingahe wowe uzi abantu bamaze kwatakariza ubuzima bangana iki ni benshi kabisa ntabwo nzi umubare wabo ariko maje kubona hano agisida nk'eshanu zihabera ikibazo ni ugufungura umuhanda wa haruguru noneho zikaba zigenda zimanuka uriya muhanda wa ruguru zitanyuramo hano habereye nk'impanuka inshuro zingahe ni mu ishuro nk'iyi impanuka ziba ari nyinshi cyane cyane ni izi modoka zikunda gutwara ibishingwe ibishingwe ntabwo uno muhanda ntabwo zari zikwiriye kuwukoresha urumva zajya zikoresha ubu bakagombye kureba ubundi bazazimuriramo ugize kuba ari mutoya ukahuriramo na ziriya modoka kandi ziba akenshi nta nubwo ziba ntabwo ziba zikoze neza
nizo zikunda guteza impanuka. Erege urebye hano ubona hahurira imodoka nyinshi cyane, urabona nk'uku nguku ari izi impanuka ari zivana mu gakinjiro ziza zigenda zihahurira, ugasanga kugira ngo babashe gukontrola umuhanda biragora. Icyiza rero imodoka z'amakamyo zajya zica nko mu muhanda wo haruguru cyangwa akazishakira undi muhanda. Yego hari icyo gisubizo kuko na amezi atatu ashobora gushyira naho atabereye impanuka kandi zihitana ubuzima bw'abantu cyane. Atatu ni menshi ahubwo iyi mpanuka murakeka itewe n'iki? Njyewe ndabona yari umushoferi wabuze feri, yari arimo aramanuka abura feri, arareba avuga ati ningera no mu muhanda namara izindi modoka, ahitamo kuyikatisha hariya kugira ngo atazanakamara abandi bantu benshi. Hafi y'abantu bangahe? Ntabwo turabimenya neza, tumaze kubona babiri. Ni babiri b'abamotari bamaze gupfa. Abamotari babiri n'abagenzi babiri bazamuka. Hapfuye abantu bane, hari abandi bagiye kwa muganga, harimo n'abandi bakomeretse. Ariko biravugwa yuko imodoka yari iparitse, imodoka yatwawe undi muntu, ntabwo ngo ari shoferi. Ntabwo ari shoferi wari uyitwaye? Ari shoferi wari uyitwaye. Shoferi yaparitse imodoka kuri teri, amaze guparika imodoka kuri teri arigendera. Imodoka itwara undi mutaka itwara Kiginyi. Kiginyi niwe wayimanukanye. Utwawe na Kigingi ni wari uyitwaye. Kuko ino modoka ni iyawe, ntabwo ari shoferi wari uyitwaye. Ni kongo shoferi ntabwo? Shoferi ntabwo ari we yari ayitwaye, imodoka yari itwawe na Kigingi. Kigingi uyitwaye yitwaga nde wari uyitwaye? Uriya wari urimo uraha interiviziyo. Wa musore wahereye utahereye. Uriya wari urimo uraha interiviziyo. Ni we uyitwaye. Murasaba iki kugira ngo byibura hirindwe impanuka nk'izi? Amadodani. Amadodani kabisa. Idodani cyangwa kimwe bagashaka umuhanda bimuriramo izi modoka nini z'amakamyo. Ni ukuvuga ngo bafate umuhanda bawugire nk'uriya uko ati Rwamagana, ziriya hantu za bino bifuse zinyuramo. Hano kwa Karangara neza urushinga ruhari. Urabona ziriba ziragenda zica abantu, n'ubushize niko byagenze, n'ubu ngubu zirongeye zirabishe kandi ziri n'ahantu ku gasirifase kamwe. Urumva ni ikibazo? Kugeza kuri ubu umubare w'abakomerekeye muri iyi mpanuka ndetse n'abahasize ubuzima nturamenyekana, kuko inkomere zikirimo kwitabwaho n'abaganga ndetse na polisi ikaba ikirimo gukora akazi kayo kugira ngo abaturage babe babasha gutandukana mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Impanuka nk'iyi ikomeye yaherukaga kuba muri uyu muhanda mu mwaka w'2019 mu mpera zawo, aho ikamyo nabwo yari itwaye ibishingwe yagonze abatari bake ndetse n'umushinwa akahatakariza ubuzima. BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.